Yarambwiye ngo waza ukabanza ukareba mukavuga. Gufata abakinnyi nka kuriya Claude imihanda ibintu akoze ntabwo ari cyiza, ariko kumenya na Bugesera Rayon barishimye kuri bo, aho kuri twebwe birababaje. Dufite twari ejo bundi ni ikirane dufite, mama wacu wabonye yagarutse afite amavuta mashyashya. Avuyemo atawukoze rwose. Bahoma yagerageje, sibyo, yagerageje rwose. Wabonye barafida, sibyo? Ameze nka Gomez. Ameze neza, wabonye umuzamu Pavensi. Bameze kimwe. Oya, avuga ko bameze kimwe, bameze kimwe. Kare kare. Ari ngoma na Gomez ni uko kazi. Ni Mbahoma, umwate ufite ibitego nta Bingahe, cumi bingahe? na bibiri, nta hantu bahuriye. Afite bingahe umwataka wayo? Oya, bivuga. Oya, unataka wale afite bingahe bivuge. Afite bingahe? Reyo ntabwo ijya ibura umusitari nubwo Uwe musitari? Reyo ntabwo ijya ibura umusitari uko byagenda kose. Nuwe? Oya, reka nkubwire, mutegereze ibyiza biri imbere. Reyo Siporo muyitegereze muyirebe. Amanota se murayapangura? Oya, turayakuramo Uko cyane. urabona ubu ngubu Amanota ane ntabwo ari itakaje menshi. abiri. Amanota Kandi ejo Rayon Sport yaratsinze, ifite umukino w'ikirarane, izikirarane ariko. Nitwihurira buriya uzahita ubibona kabisa. Nibamanze bakuramo viziyo, nibabanze bakuramo viziyo. Azahita arangira. Nibabanze bakuramo viziyo. Amanota azahita arangira. Muzadutsinda, muzadutsinda. Tunganya n'umwaka, tunganya n'umwaka. Rayon Sport Ntabwo igendera twari ku twatsindwa muri sezo. Inde? Ni umuzamu wonyine, nta wundi igendera Aperi ntabwo yari usibye yatsinzwe umuzamu. muri sezo. Ese Rayon Sport kankoze batsindiye gutsinda igitego kimwe Bugesera. Ako mwebwe ahubwo Bugesera ari kibateye ku munota wa nyuma. Yagiye, ariko wabonye poto twakubise, sibyo? Wabonye Mugisha Gilbert ishoti ateye. Poto se zirabara ugira ngo? Oya, wese kankuba, sibyo? Wewe ugera hino umubwire nari. Kuba zitabara. Eh. Ukumva.